arayishobora ndabizi bwana asifiwe kugerageza ariko birasa nibigoye cyane kuko ntabwo nje nendaga gushima nanagize ngo nshime notinda cyane ariko twari twavuganye na bishop hariya ngo yari yambwiye ati ntibogenda gutavuze ngo wivuge uramutse amateranira none ga iminota ko ndabona yayiruka cyane sinoyemera kuko bishop ni inshuti yanjye umuntu uvuye muri amerika iriya washington tubaza bavuga tuba tubakurikira mu gatatu aho ga papa mu mwana ntuyemo washington baza bamuvuga ndagira ngo urabizi baramukunda turamukunda aho bakerema abande nabonye inshuti n'abavandimwe iminota itatu irashize hashize umwe hasigaye iminota ibiri bwana asifiwe no reka mbabwire amazina yanje nimara kubabwira amazina yanje kerema abayegera hariya kuri nicyo ankorereho undi munota umwe uzobusigaye kubera ko umwanya uzoba washize uzokomereza iwacu tuvuge ngo amen kandi nje sinashaka umuntu unkupa umunsi umwe barankute ngenda mu isoko nguru yanje piano yanje kandi ntazi gucuranga no nanezerwa ari saa kenda z'ijoro ngacomeka nuko nyine bamani baza bigira nabi twababwiye ngo nimutwohereze umukunga bagashaka ko gutinda cyane ariko noneho niziye papa tuvuge ngo amen reka duhereze imana icyubahiro rero haleluya amen nitwa muvunyi davide ndi umuhungu w'abasita ariko icyo si cyo nendaga kuvuga ndi mwene wanyu mu mubiri mugani wa pahoro no mu mwuka ndi umukristu naje ko ndaja mu ijuru ijambo nubahereza ni rimwe gusa nibyo gutuza umutima umwanditsi wo mu gitabo cy'imigani ibice 14 mugende musoma aho hantu niyo devoir yonyine gusa mbahaye 14 no ku murongo w'imirongo itatu bibiliya izivuga ngo umutima utuje nibwo bugingo bw'umubiri nibwo buzima umutima utuje nibwo bugingo bw'umubiri utuje ni ukuvuga ngo umutima utuje niyo maisha umutima udahagaze udafite impagarara udasungaraye utari ku nkengero hano utujije niwe uza wumva imana niwe uza ugera ku migisha niwe uza wumva urukundo pilote wa yesu niko wajya ngwino ndamusiyana papa pilote ndamukunda cyane nigeze kumuvuganira ku rubuga umunsi umwe bwana data kugire neza amakuru nayo ngayo tayanze nishimiye naje uriya mugaragu w'imana uvuye mu minembwe iriya muhira naje niho navuye ku runundu hariya turacyakunda ibi ni ibihe gusa kandi hari umusaza wabaye kwerekwaho kera muri za 70 nganira nawe nza nkunda kuganira n'abasaza cyane jewe noneho umusaza reka ndangize kuraka arava ngo ndamubaza ati se ko twahe tugenda n'umuriri hanze ahantu iyi kure hano guhera hano muri kenya nari mvuye hano muri demirituze tugiye kumuramutsa arambwira tukumubwiye uyu munigi mufite niko muzogaruka ariko abantu bazobivamo bageze ino hano niriye ntabwo bazoshika imuhira ntibazogaruka niyo makuru ngaho kubitamo agakunga abera nk'abatatu bihuse baze tube nk'abashima imana baga papa muze tube nk'abahe amasegonda make baza Thank you.
mbabwira ikintu gitumye mpagarika bwana asifiwe ukora serikire bereke haleluya duhereze Yesu icyubahiro haleluya uriya mugabo w'umunembwe weretse nkavuga naze hano no tugiye kumusengera imuhira noneho numureba umurebere muri bene wanyu bose mu mihana yose mu marembo yose bage kudusubirizamo gatoya noneho turaguma tumuzenguruka habe nubwo ibindi byose twobireka ababa bashaka amafaranga n'ibindi n'amaviza n'ibindi nta na kimwe kiruta igihugu tuvuga ngo amina haleluya buri muntu azahagarara mu marembo umwe aturuke mu rurambo undi aturuke iringanji undi aturuke mu marembo yose nitumara utabarwa ndi kubona buze vuba amaze tuzubaka iwacu kibura papa Tasi mama, kwenye munala.
aho twatambutse patri ihera hejuru muri ya fosse haleluya Yesu tawema gukiza abantu imuga Yesu wire munge sombi ngo tuzabane nawe mijuru araduhamagara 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 ngo tuzabane Channel.